umuturanyi wamvunye kumwe baza guterura abana yashinze urwara nka kwa kundi baza gusohora umwana bagenda bahererekanya umwana ahitamo kumuvuna ukuguru. Hari igihe ubuzima buguhindukirira atari ku mpamvu yawe, atari no ku makosa yawe, ahubwo isegonda rimwe igikorwa cy'undi muntu kigahindura ubuzima bwawe bubi bwose, ubuzima bwawe bwose. Mu myaka irenga 40 ishize hari umwana wavutse neza, wavutse nk'abandi bana, gusa umunsi umwe umuntu umuteruye amurya urwara, arangije aramuvuna. Guhera ako kanya yahise atangira urugendo rwe rutoroshye rwo gutangira kuba afite ubumuga. Uhereye icyo gihe ubuzima bwe bwose bwarahindutse, ariko ntiyacitse intege. Yagize intego, arihangana, arwana no kubaho. Uyu ni Moses. Twafashe urugendo twerekeza mu karere ka Rusizi, ubundi tujya gusura Moses kugira tumenye imibereho ye ndetse n'ubuzima bwe. Mu kiganiro yatuzengurutsaga ubuzima bwe kuva akiri muto kugeza ageze imyaka irenga 40. Ese wakibaza niba mu iyo myaka yose 40 yaragize umuryango w'ubwite se? Ubundi se ubuzima bwe bwari buhagaze gute? Nyemera rero ngo utembereze mu buzima bwa Moses. Ibihe byiza mwe mukomeje kudukurikira ndetse mutanasiba kudukurikira umunsi ku wundi. Uyu munsi rero twanyarukiye mu karere ka Rusizi dusura umwe mu bavandimwe bacu. Gusa mbere na mbere urabanza utwibwire kugira ngo nutakuza abashe kukumenya. Nitwa Kwizera Moise, ni amazina yanjye. Moses, tuguhe ikaze mu kiganiro cyacu uyu munsi. Yego, ndabishimiye nakiriye ikaze. Ndabona utuje cyane ariko ni ibisanzwe. So tugusanze rero mu rugo, tugusanze uri mu turimo tumwe na tumwe. Yego, burya ujya udushobora. ndatugerageza aho gake gakeya kubw'ubushobozi, kubw'intege nkeya mba mfite. Ugerageza tumwe dutoya tworoheje. Ako se ni nk'iyo mirimo ujya ukora ukavuga ati irangoye cyane? Keretse mbaje hageze umuntu umbwira ngo njye guhinga yaba ngoye. Guhinga ntabwo ujya ubishobora. Ntabwo njya mbishobora. Ariko kuvoma urabishobora cyangwa utuma abandi? Kuvoma nshyiramo nk'icya kabiri iyo mbashije gutwara. Yego, wenda hari abari kudukurikira bari kwibaza ati se Moise byagenze bite ubundi kugira ngo yisanga ameze gutya, byagenze ute? Umuntu ni impanuka, umuturanyi wamvunye. Umuturanyi umwana kumwe baza guterura abana. Ubwo niko bakubwiye wari ukiri muto cyane? Nari nyiri mutoya, mama wanjye niko yambwiye. Umubyeyi wanjye niko yambwiye. Mbashije gukora yaje kubimbwira. Ubwo yaraguteruye se agukubita hasi cyangwa yashinze urwara nka kwa kundi baza gusohora umwana bagenda bahererekanya umwana ahitamo kumuvuna ukuguru. Ni nk'uko yakuvuna imbavu cyangwa akakuvuna kano ko ku munsi ko ku ijosi. Yego. Ubwo ntabwo ababyeyi bahise babimenye se bakujyane kwa muganga cyangwa baravuje? Babimenye hashize nk'iminsi 3 banjyana kwa muganga baramvuza. Oya, na kwa muganga nta kuntu bananiwe, banshizemo icyuma. Uragifite se? Cyabaye kigufi, ahubwo ndi gushaka kuzajya kwa muganga bashyiramo ikindi. Ariko urumva bizasaba kuko bakubaga? Ni hamwe kumbaga bazambaga. Ubwo ntabwo wabasha kugenda utitwaje ako gakoni? Oya, nta kuntu nabishobora. None se ko abandi babahereza imbago, we kuki nta mbago ufite? Imbago, ziriya mbago sinazifata, si ukwanga kuzimereza, ahubwo niko nta kuntu zambangukira bitewe n'icyo namenyereye.
ubu ngubu imyaka ishize ningahe bibaye nyine ubwo urumva uratubwira n'imyaka yawe muri rusange? Muri rusange njyewe ndi umuntu mukuru, mfite muri 40 hafi n'itatu. Navutse 82. 43 ko numva ari myinshi. Ntabwo nayo myinshi cyane. Ntabwo nayo myinshi cyane byo. Ntabwo urashinga urugo se? Mfite umugore n'abana 3 b'abahungu. b'abahungu. Ubwo imfura ifite imyaka ingahe? Imfura yanjye ifite imyaka 8. Ariga? Ariga n'umunyeshuri. Madamu wakora iki? Madamu acuruza marato. Ndumva ari ibintu bitaba byoroshye, gusa nyine aba ari no kwihangana. Aba ari ukwihangana no gushakisha gake gake by'iki gihe. Nibyo. None wenda tugarutse mu buzima bwawe gatoya, ubasha kubaho gute wenda madamu ari marato turabizi ntabwo ari akazi nyine kaba gafatika muri rusange. Nawe ufite ubumuga ntabwo ubasha gukora, ariko se buri buzima buba bumeze gute? Imibereho iboneka bigenze bite? Imibereho ni gake gake, nanjye ni ukugenda umuntu ashakisha impande n'impande hirya no hino. Nyagasani icyo apanze umuntu mu rugo abana bakarya. Yego. Watubwiye ko ari umuturanyi wakuvunnye. Ese uwo muturanyi ntabwo mwagiye kumurega cyangwa se ngo mwitabaze inzego zibishinzwe? Mu rugo baramureze, baramufunze, no gutaha yaratashye. Imyaka 30 ishize ni myinshi. Bamufunze imyaka 30? Oya, bamufunze imyaka 30 gusa, bamufunze muri 10 n'ingahe. Aza kwemera icyaha baramurekura. Yari kera ukumva umuntu ufite imyaka 40 n'ingahe, kumva bari kera cyane baje kumurekura. Yego. Use mujya muhura cyangwa ntabwo uza kumubona? Ubu gutya we ashobora kuba yaranisaziye, njyewe ngihumeka. Ubu ni umusaza? Yo gusaza n'ubu yegereye iwacu wa twese. Yarapfuye uwo muntu. Ubu yaratabarutse? Buriya niko gusaza. Niko ubyita wowe? Ubwo numvaga nyine yarabaye mukambwe. Imvugo y'abakuru bavuga buriya iyo umuntu yatabarutse bavuga gusaza. Ariko wenda nubwo nyine yatabarutse gusa nanone Imana imuri uko ridashira. Ubu ngubu se ntiwamaze kumubabarira? Naramubabariye, Nyagasani nawe arabizi. Wenda nawe ashobora kuba atari we, yari Satani we wamukoresheje. Yego. Numva kabisa byari ibihe bitoroshye. Nyagasani yaje kunkoreramo, Nyagasani arambya mubabarire, nanjye ndamubohora. Mwereza imbabazi. None n'uduki wagiye urwara hano ngaha gutya ku mubiri? Utu tuntu nadukomoye ku mubyeyi. Ubwo nari ngize impungenge z'uko wenda byaturutse kuri icyo kibazo. Oya. Turi imbere mu maraso. Rwo ntabwo tuvurwa se? Oya, ko dushobora kujya kutuvuza no gupfa ngahita mpfa tutanandya. Ntabwo tukurya. Muri make ntabwo tubangamye. Nta kuntu tubangamye. Icya mbere ikibi ni uko twaba tundya. Yego. Moyize, watubwiye ko uvuka mu karere ka Rusizi. Ariko akarere ka Rusizi ni kanini. Wenda nahaganaye kugira ngo wenda n'umuntu ushaka kuzagusura se azakugereho. Ahantu mu karere ka Rusizi mvuka mu murenge wa Bugarama. Akarere ni akarere ka Rusizi. Mu Bugarama? Mu Bugarama muri site hariya inyuma Islamique. Ndimo ndareba rwose. Ariko ntabwo ariho mutuye na madamu? Ntabwo nariho dutuye ku Karushaririza. Mu mujyi Kamembe? Mu mujyi Kamembe. Mujya gusura mu rugo se? Tujyayo.
nta munsi ndajyayo buri kwezi njyayo ngiye gusura umukecuru nkareba uburyo ameze. yego. Eh, ubu umwana wa gatatu ubu ngubu ageze mu kangahe we cyangwa ntabwo aratangira ishuri? naku wa gatatu nako natangirira mu ishuri acyari mutoya. Mm. buriya kubyara abana benshi nabyo nako naba ari byiza. buriya urateganya nka bangahe? Imana ninamfasha sinzarenza bane. Bane. ubwo reka dutegereze undi wundi. Kubera yuko uwa gatatu aracyari mutoya aracyafite imyaka 3 nako naragera hejuru ho gatoya. Fazari nagira imyaka 5. yego. Yeah. ewana Imana rero izakomeze bashyigikire. Amina amina. So rero ku bakunzi bacu turimo tuganira na Moise tureba imibereho yiwe, dore ko bitaba byoroshye. Ntago biba byoroshye mu myaka 40 Moise. Yeah. Ni iki cyakugoye cyane muri ubu buzima wumvaga kikubangamiye cyane? Ikintu cyakingoye wenda nuko abantu bajyaga baduhereza akato ariko nyakubahwa Paul Kagame aza kubirenganiriza aravuga ati abana babana n'ubumuga simukajye mubahereza akato. aza kubishyira ku murongo. wenda se waba warageze mu ishuri cyangwa ntabwo wagerageje kwiga? Mu ishuri narageze sibyo ko ntize cyane nagarukiye nko mu wa 4 primaire. Mu wa 4 primaire. Ni iki cyatumye uvamo? Ni ubushobozi cyangwa ni kwa kundi wumvaga abanyeshuri bandi bakubangamira se? Bwari ubushobozi bukeya mu rugo bari bafite. Kubera amafaranga yose baba barayanayeho. Bajya kumvuza. Yose bari barayagutayeho. Ngo hakoreshejwe nk'amafaranga anga ugereranyije? Yari menshi mu rugo banayeho nka miliyoni 2 kandi nabwo bagenda bagurisha udusambu hirya no hino. Yego. Kugira babashe kundokora. Imana ishimwe kubisa kubwo warabashije kubaho. Imana yarakoze cyane. Imana nishimwe kabisa. None ku myaka 40 ubu ngubu niki wishimira wenda uvuga ati iki kintu rwose nanjye kiranshimisha kugeza amagingo aya? Wenda ikintu cyaba kinshimisha ni ko nyiriho nkabana neza n'abavandimwe cyangwa abaturanyi. Nkaba nta muntu ndabyira nabi cyangwa we bambyire nabi n'abana tukaba Imana yaramereshe n'abana. Tukaba tubahana n'abavandimwe. Yego. Watubwiye ko uturimo ubasha gukora ari uturimo tw'amaboko hano mu rugo bisanzwe. None Moise nta kandi kazagira kandi se kihariye? Nako. Nta n'ubukorikori se kusanga benshi bafite impano zitandukanye ugasanga bakora utuntu n'utu? Ntabwo ubukorikori mfite ariko nabwo ngiye kuzajya kubwiga mu minsi iri imbere. Ariko imyaka 40 n'ubu bizashoboka? Byashoboka buri Imana yaguhereje impano nta kidashoboka mu buzima. Nicyo ujya wiyumvamo wumva wajya gukora nk'ubukorikori wenda? Wenda turi gushaka kuzajya gusaba inkunga nko ku karere badushakire nk'ariya magare y'abamugaye atwara imizigo nk'ariya yo ku Gisenyi dore ko natwe bazaduhereza. Wenda abonetse ni iki yafasha muri rusange cyangwa se ni ukuyakora? Wenda ariya magare umuntu yatwaraho imizigo umuntu akabona icyo yakishyura abana amashuri n'icyo kurya kikajya kiboneka. Ubwo watwaraho imizigo? Ntabwo nari numvishe icyo wari ugamije. Ubu noneho ndi kucyumva neza. Ubwo gutwara nibyo wikundira? Inzozi se ntabwo wigeze ugira inzozi kuvuga ngo uratwara imodoka? Imodoka ari iz'abamugaye nta kuntu ziraza ariko nabwo hari igihe zizaza uburyo bashobora kuvuga ati feri bayishyize mu ntoki n'umuriro.
Eh, Yego. ziri hafi yo kuza nyagasani azabikora. ubwo se buriya ugiye mu modoka bisanzwe ntabwo wabasha gukandagira bamanuye intebe gakeya Oya, cyangwa iyo ukandagije akaguru urababara. nta kuntu kubera kuba kagufiya cyane nta kuntu kashyikira neza. ubwo bizasaba za zindi zihariye. Za zindi zihariye. aho ngo se buriya harakize ku buryo wenda utakibabara cyangwa hari uburyo ukandagira ukumvamo akantu. Habe n'akantu sikabura kubera yuko na tije abaye ngufiya, n'akantu sikaburamo. ujya ugera kwa muganga ukajya kwisuzumisha se ukareba uko bihagaze? Nta kuntu njya njyayo. ntabwo ujya ujyayo kubera ko wenda se bitakurya cyangwa? Oya, nta kuntu ariyo mpamvu. Kandi nabwo kujya kwa muganga nabyo biba bisaba depanse ndende. ariko se ubu ngubu watubwiye ati uri gutegura wenda kujya muri tije siko watubwiye? nishyira no gushyiramo tije. Yego. ubu ngubu ntabwo bizagorana mu bijyanye n'ubushobozi? Oya, kubera yuko mituweli zaje umuntu akoresha amafaranga makeya kubera mituweli. wenda se biramutse bikunze ku buryo noneho kazareshya n'ako kandi? Byareshya bitewe na tije ziba zihari. buriya kareshya. ariko urumva byaba bigoranye cyane. Byaba bigoranye nabyo ni ukongera bigatwara indi myaka n'ubushobozi umuntu aba afite. natwe tuzakomeza kukuba hafi umunsi ku wundi. aho uzadukenera tuzaba duhari. Yego. Murakoze, mukande share, mukande subscribe. Turabakurikiye, murakoze cyane kabisa. tugenda tugana ku musozo Moise, ni ubuhe butumwa wagenera abaturarwanda muri rusange? Ubutumwa nabagezaho ni uko bagumya kujya badukurikirana ikiganiro cyacu, bagakanda subscribe. Mwaba mukoze cyane, turabashimiye. ubundi butumwa wagenera wenda se bamwe bakifite kwitinya bavuga ko kuba baravutse batameze nk'abandi baba batewe nk'ipfunwe, n'icyo wababwira? Icyo nababwiraho nabagezaho, bo hose bakajye bitinya kandi bagomba kujya mu bandi bantu, sibakagira ubwoba. Ntuzajya ubabwira nabi, abayobozi barahari, bajye bajya ku bayobozi, bazajya babakurikirana. Yego. hari ugeze ukubwira nabi wowe se aho umaze gukurira? Oya, nta muntu wigeze umbwira nabi. bishobora kuba byaracitse, byari ibya kera muri ya myaka ya kera, bavuga ati ngo akimugawe. Oya, biriya ahubwo n'umuntu uzongera kujya babibabwira, mujye bashyika ku buyobozi bubegereye, batanga icyifuzo cyabo. so rero reka dukomeze tubashimire cyane mwe mudahwema kudukurikira umunsi ku munsi. twarimo tuganira na Moise. Gira abantu nk'abangahe ushimira bakubaye hafi muri ubu buzima? Muri ubu buzima nshobora gushimira mama wanjye wambyaye na papa. Yego. Wenda na madamu wanjye wumva hafi, akaba yaremeye kuba akamubyarira n'abana. Yego. so rero reka tubashimire cyane. gusa rero niba ari ubwa mbere wisanze kuri uyu muyoboro, nagusaba gukanda subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'inkuru zigiye zitandukanye. Moise, tugushimire. Yego, murakoze namwe. wakoze kwitabira ikiganiro cyacu. Yego.